Tugiye gukurikira episode ya 6 ku nkuru ya Kendi. Ariko mbere yuko tuyitangira, reka tubanze tubibutse bimwe mu byabanje muri episode ya 5. Twashoje inshuti za Kendi zanogesha umugambi wo kuzamusura ku cyumweru kigiye kuza. Naho Kendi we yari yabasezeranije kuzababwira ibanga abitse igihe kirekire, ariko yari yarabuze aho abihera. Ntibyatinze, umunsi wo gusura Kendi warageze. Shori dore ko ashyuha kubi, yabyutse kare yitunganya, yambara wa mwenda akunda cyane, aba yuriye imodoka ye agiye guca kuri Nina. Nina nawe ntiyari yatanzwe, yari yabyutse kare yitunganya, ategerereza Jori ku gipangu. Jori agikubita amaso Nina ariyamira, ya papa. Kumbe Nina ni kuriya berwa. Ariko ningende mfite inshuti kabisa ziberwa. Ariko sini gute nakisondeka nanjye ndi mwiza. Ntabwo nagendana n'ibisogoro. Aigo. Akigera kuri Nina, dore ko atajyaga aripfana. Sha Nina, wambaye neza kabisa. Hari undi muntu wigize abikubwira? Sha, burya iniforume iraveteza kweri. Nina nawe na ya masoni ye. Sha Jori, nari kuba nzi yuko ngiye kugendana nawe, nkapfa guhitamo umwenda niboneye uwo ari wo wose. Erega ndakuzi umunwa wawe, ntabwo nari gukira imisererezo yawe. Bose basekera rimwe, burira imodoka baragenda. Mu nzira bagenda, Jori ababajije Nina. Ako Nina, urumva udafite amatsiko y'ibanga Kendi agiye kutubwira? Sha uriya mwana nsigaye mbona yarahindutse. Ibyo si njye ubivuze. Nina nawe na kwa kwitonda kwe. Kandi warasaze Jori. Njye ngendana n'umusazi ntabizi. Ibyo ngibyo unyongoreye byose telefone yanjye yabiri kodinze. Ariko mu by'ukuri ntabwo Kendi yahindutse. Reka tugende twumve iryo banga nyine ashaka kutubwira. Jori we dore ko atajya aripfana. Ati nyamara njyewe ibyo ndi kukubwira ndabizi neza. Kendi yarahindutse. Kendi usigaye ubona duha umwanya munini nk'uwo yaduhaga. Kendi usigaye ubona twigana kangahe. Kendi yarahindutse, ariko ndaza kubimenya byose. Nina we ntabwo ibyo yabyitagaho. Aba aramubwira, reka tugende nyine n'ubundi ari buze kubitubwira byose. Ugira amashyushyu shabo, ugira amatsiko. Aho Kendi wari rero yashyashyanye, yabwiye Peace ngo yitegure abashyitsi be, wagira ngo ni nk'abamikazi bagiye kuza. Batunganyije buri kimwe cyose, ifunguro ribaho ryose bariteguye. Ako kanya telefoni birahamagaye. Umurinzi wari uri aho ngaho ababwiye Kendi, Kendi, telefone yawe ndabona isona.
Kendi nawe kubera ukuntu yari yashyashyanye, ari gufasha Peace, ari gufasha abakozi bose bari aho, telefone yari yayitaye aho ngaho, niko kwihuta ajya kuyifata, arebye abona ni mami wumuhamagaye, niko kwitaba n'ibyishimo byinshi. Mami! Mami! I miss you so much! Ndagukumbuye mama, ndagukumbuye cyane. Mama Kendi nawe ni ubwuzu bwinshi. Mukobwa wanjye, umeze ute ma? Warakuze ndabyumva, no mu ijwi ndaryumva. Ndagukumbuye mama, ndagukumbuye cyane. Urabizi ko papa yakangutse? Niwe umbwiye ngo nguhamagare, yifuzaga kukuvugisha. Ako kanya, Kendi n'ibyishimo byinshi. Papa, umeze ute? Worohewe? Uzaza ryari? Mwagiye mutansezeye. Nugaruka, uzica amande papa, sibyo? Nawe urabizi ibintu nkunda. Papa wa Kendi dore ko yakundaga umukobwa we cyane nk'inkimwe. Aba arasetse. Ha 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 ha. Mukobwa wanjye, warakuze pe. Ndumva usigaye uzi no kuganira. Yego ndi gukira. Meze neza rwose. Vuba aha turataha. Ubuzima bwanjye buri kumera neza, ndumva afite imbaraga. Ndetse n'ibyo ntaryaga ndi kubirya. Urumva se ntakize mukobwa wanjye? Kendi n'ibyishimo byinshi. Papa ndabyishimiye cyane. Yewe ndumva nishimye, none ikizami cya leta nzagikora neza. Nari nguhangayikiye papa, ariko ubwo ubasha kuvuga. Ndakwiteguye, ndakwiteguye. Papa Kendi n'ibyishimo byinshi. Umukobwa wanjye rero, nubwo ntaraza, sinabura kuguha impanuro za kibyeyi. Ndizera ko witwaye neza mu gihe ntari mpari. Ndabizi neza ko mama yaguhaye uburere bwiza. Uzabukomeze, uzabugendereho, uzaba intwari shankaso. Uzitware neza mu buzima bwawe bwose. Uri umukobwa wanjye nkunda kandi nkishimira. Ningaruka, tuzavugana byinshi, gusa ibyo nkubwiye ntuzabyibagirwe mukobwa wanjye. Kendi dore ko iyo yishimaga cyane yariraga. Papa, ni ukuri nzabizirikana. Nzaba umukobwa mwiza. Nzaba umukobwa ushimwa nawe. Ntabwo nzagutenguha papa. Papa mugaruke vuba, ndabakumbuye. Ntabwo ndi kubasha kubaho ntababona. Ako kanya, papa Kendi asezera Kendi n'ibyishimo byinshi. Kendi nawe ibyishimo byaramurenze kuko yari amaze kuvugana na papa we, ndetse yari amaze no kuvugana na mama we, dore ko yabakundaga kuruta ibindi byose ku isi.
ako kanya bumva ihoni riravuze. Kendi arebye kuri kamera abona ni imodoka ya Bajori. Asimbukira hejuru. Baba barafunguye, inshuti ze zirinjira. Yiruka ajya kuzihobera. Ako kanya abajyana mu ruganiriro, batangira kuganira. Peace we aho yari ari gutunganya buri kimwe cyose ngo abashyitsi ba Kendi bishime. Umushoferi wabatwaraga abagiye mu gikoni. Akubise amaso Peace. Peace, nari nje gufata amazi, ntabwo nari nzi ko urimo rwose. Wambaye neza. Peace nawe n'amasoni. Ariko se wowe uzajya uhora umbwira ko nambaye neza? Nsigaye mbona waranaduye ingeso yo kumfungurira umuryango. Ese biriya byubahiro umpa ntabwo mbikwiye? Cyangwa wibagiwe ko ndi umukozi wa hano? Jyewe ndi umukozi wa hano. Ibyubahiro umpa ntabwo bikwiye. Shoferi nawe araseka cyane. Erega ubwiza bwawe buguhesha icyubahiro. Ntagufunguriye nafungurira nde wundi? Uri igitego Peace. Uri umwamikazi. Uzanyemerere nkubwire ikindi ku mutima. Ariko nawe nturi umwami. Ibyinshi warabibonye Peace. I love you. Peace n'amasoni menshi. Ariko wagiye ureka. Si ubwo ibyo bintu umbwira, ibyo bintu baba wabitekerejeho. Reka nigendere njye kwirebera inshuti za Kendi. Aho Kendi wari ibiganiro byashyushye. Jori we nimutarambirwa. Ati nidushaka tuve hano saa 7 z'ijoro. Ariko uratubwira buri kimwe. Uratubwira ibyo wateganyije kutubwira byose. Kendi no mu ijwi rituje. Rero nk'uko nabibabwiye muri inshuti zanjye, icyo mbabwira ni mutungurwa. Maze imyaka 2 n'igice nkunda Shema, ariko nabuze aho mpera mbimubwira. Shani munseke. Nimuseke kandi n'ibanga ryacu rya batatu. Nawe ubwe ntabizi. Shema azankunda. Jora barasetse. Na Nina baba barasetse. Jori we ntajya aripfana. Kendi, utekereza ko njye ntari narabibonye? Umwanya uha Shema, uburyo ujya kumuvugisha buri munota, uburyo iyo yabuze ubura amahoro. Ntago bisanzwe. Ntamaze icyumweru adahari. Mu ishuri uko witwaraga narabibonaga Kendi. Ariko nk'uko nabikubwiye, uriya ntabwo ari type yawe. Mbigusubiriyemo, uriya ntabwo ari type yawe. Kendi nawe na rya jwi rye rituje. Umva Jori, uriya niwe type yanjye. Wowe ahubwo ushobora kuba utanzi neza.
Shema ni umuhungu nkunda kandi nzamukunda ubuzima bwanjye bwose. Nubwo bingoye kuzabimubwira, ariko umunsi umwe azabimenya. Shema ndamukunda. Ni naryo banga maranye igihe kinini naranze kuribabwira, kuko Jori wowe ndakuzi. Ntago nari kuzakira imisererezo yawe. Nina dore ko yavugaga make. Rata Kendi, wahisemo neza. Ariko turacyari bato, ndi kumva iby'urukundo waba biretse. Dufite imyaka 15. Ese ibyo bintu urumva ari byo twajyamo? Kendi nawe dore ko yasubizanyaga ikinyabupfura. Erega nanjye ndamukunda, ntago nzi uko byaje. Nta nubwo nzi ngo umuntu akunda afite imyaka ingahe. Byarizanye. Wenda njye nawe tuzakundana twaramaze gukura. We never know. Shora baravuze. Ariko se utijijishije, ntabwo ubona ko Higira gukunda? Waba uzi waba wa Higiro? Ngira ngo murakurikiranye mu bukire. Uriya mutipe ni mwiza ku isura. Uriya mutipe ni mwiza mu mufuka. Uriya mutipe ni byose. Wafunguye amaso ukareba. Shema mureke. Higiro mwana, Higiro ni umusore. Buri mukobwa wese ari mu kigo aramwifuza. Mu gihe bakiri muri ayo, Peace ababwiye Kendi ko byose byatunganye. Bakwerekeza ku meza bakarya. Mu gihe bicaye batangiye kurya, bumva ihoni riravuze. Kendi kuko nta muntu yari yiteguye kubona ako kanya, ntago yabyitayeho. Umuntu ushinzwe gufungura umuryango yarebye kuri kamera abona ni imodoka atazi. Biba ngombwa ko abanza kujya kureba uwo ari we. Asohotse akubise amaso uje, ahita afungura yihuta. Abandi baricaye bari kurya, basetse bishimye. Ako kanya bumva umuntu arafunguye. Bahindukiye bose barikanga. Ninduje muri aka kanya. Ese Kendi n'inshuti ze ko bikanze, habaye iki? Ese papa Kendi na mama Kendi koko bagiye kugaruka mu rugo? Wow! Naho se Shema, ibyo byifashe gute? Ni naha dusoresha inkuru yacu. Mwakoze kubana natwe. Imana ibaha umugisha. Ntimuzacikwe n'inkuru ikurikira. Naho ubutaha. Bye bye.